mafisto mugashidikanya ngo nabana ngo ni iki na experience wihereye kuri wowe Rayon Sport rero reka rwose tuvuga utumutusharira muwemere muhunwe ni muhunwe tuzanwe Haruna Niyonzima fundi wa soka baba mzazi Haruna Niyonzima nize ngo uravuze ngo reka tuzane umutushaje oya umutushari tuvuga utumutushari urura ni uvura bwo ese kugishari umuturura ni uvura ariko hari no mu Rwanda dufite ikintu twishyizemo ngo umukinyi arashaje kandi dufite ingero nyinshi z'uko umukinyi ushaje yakina Shaibub uyu munsi umutoza wa Pe aramubona akamwishimira kandi ni umukinyi mukuru Tadeo Luanga ni umukinyi ushaje ariko umutoza aramureba wa Pe akavuga ati ararusha Frodo wari w'umwana Ruvumbu yaje abantu twese twavugije induru tuti uyu mugabo winda uyu mugabo ushaje nejo bundi bamwe bari bamusezereye bati nagende rwose arakuze Rayon Sport yari yanze kumwongera amasezerano araza arakina wayafite agaturuferega ntabwo ari agaturufu tubwira agaturufu ka Haruna katuma baba mzaza icyo yafasha Rayon Sport ubwo urageranya muri experience nyina za experience uretse current seasons sezo zavuba hangaha Hari anabuze ibitego nka bitana ku RB. Yabitsinda. Yabitsinda wabibonye? Yabitsinda. Yabitsinda muri Ritauni pe. Mu myaka ingahize. Ya none ko birukanye Chabalala bakamuguma na Haruna. Yabitsindaga ibitego yarabitsinda. Ariko nanone ngerekanje muri AS Kigali. Ndeke iyo ya Libya kuko ntayo twakugiye. Muri AS Kigali warebye. Muri AS Kigali warebye yatsinze ibitego bingahe. Yafashije ikipe ifatika. Utiya ya igikombe cy'amahoro cyane kandi ari kipe yari umukinyi ngenderwaho ayobora abagenzi bayobora abakinyi irasohoka igikombe cy'amahoro cy'Afrika experience y'abakinyi bakuru ngira ikintu Haruna ari bufashe Rayon Sport Haruna cyo ndi kugushakaho azu umupira Yego ibyo byo kuvuga ngo yarayifashe iki Haruna azu umupira cyo ni cyambere reka tuhaduhere mu kibuga muri wa mediateur Rayon Sport ifite singe no mu bya kuvuga ngo dressing room wajya mu mupira Haruna niyo nzima oyatubwire Tubwira uti Rayon Sport nyitondetse arajya hangaha kandi arakora ibintu oya azahanganira umwanya azani mu mukino harimo bamwe mu bakinyi bataragira experience icyo mvuga aba papa play tuvuga bakiza azani mu mukino azakora iki arawanima nyine mu mikini Haruna ni umukinyi technicite ni umukinyi w'umutekinisite uretse gato cyo ni kino technique arayifite yakina 10 yaca ku ruhande ndi kuvuga iminsi ingahe eh mikini ingahe yakinaga mu barabu match zose yakinye match imwe sezo yose ubu uburanga ngo champion Rwanda irusha ritme ya Libya ngaho komeza umuntu uretse banza umbwira icyo kintu oya wenza ku mikino ya ikina agufasha muri animation n'umukenyi iyo technique tarayifite uretse gato Haruna afite ijisho rireba vision mu kibuga ashobora gushyira imi donc gushyira imipira mu manda bawinga bawe bagakina bo bayari beza n'abataka bawe ari beza Shakwa ngo afite sisitesi nyinshi ibi. Ntabwo si byinshi. Abo bantu aho imipira ni bande yari. Ntabwo rero abakinyi bose ntabwo ari abakinyi bose ntabwo batanga assist. Buriya Rukundo we. Muri yo build up yego. Reka tuvuge Rukundo wa Magaju. Icyo tumutegereje ho. Bamubonye mu Magaju. Ni ugutsinda ibitego akanatanga na assist akanatera n'amakufura. Kufura za Haruna zibyara ibitego ziba zingahe. Assist urazibuze. N'ibitego ntabyo. Uretse kujya ku mupira kuvuga ngo arakubita icenga kihengeka muri korone hari ahantu yihengeka rero muri Kigali Press Stadium n'icyo bagufana bamuzi akihengeka kihengeka hafi y'abantu kuri cyane cyane harya kuri VVI ugana kuri 11 akakora makano ariko kongera kuzamubona akora ikindi gikorwa runaka keretse aho ngaho gusa ukamuheba icyo ni kimwe rega n'umukenyi aje mu ikipe nyine ni habari n'ushoboye ni buzakina siteze kongaje kubanzamo ikindi none ukinakomeye niyo dressing room Haruna ni umukinnyi uzagufasha kumvisha Sefu Kamba na Roho agaciro k'umukino wa Pele bagiye gukina cyangwa se Kiyovu bagiye guhura cyangwa polisi ubu Sefu ntabwo azi agaciro k'umukino wa Pele wende cyako zipfa kuvuga abo barukunda hari niba ari barukunda bavugaga ubu ni do mukinnyi mukuru amariki ahubwo none niki se gituma buretse gato eritsi ukurikira umupira wo hanze niki gituma Ancelotti akubwira ati Modric sinca kukurekura niyo waba uri kuri bench nkaba mwufita hanga Nicyo mukenerera nuko ari umukinnyi none se uburambwa ngo mu kibuga aba performing attention Modric no mu kibuga ariko arakora mu kibuga bakora none se Haruna nakora igihe cyarakora ndakubwira ngo Chabalala barakinanye kuba mwirukanye mu barabu Haruna gakomeza kandi yarateraga wowe icyo waruvuze ngo cyukubako hari champion y'u Rwanda ni rutsi experience champion y'u Rwanda ni rutsi ari hari gihe rero dressing room hari gihe dressing room uvuga ko azakora ahubwo izapfa kurushaho uti gute ibyo bisobanuye ahantu wagiye guhurira umukinnyi witwa Niyonzima Olivier Sefu twese turamuzi
hakaba hasanzwe yo Muhire Kevin. Hakaba hagiye yo Haruna. Abo bose ni abakinnyi bafunze umutwe ku buryo iyo umutoza rimwe na rimwe ku umutoza kuba managinga bari ahantu hamwe bigorana. Niba hari uriya Kevin wagiye kubwira umutoza ngo nudashyiramo aba bana biragenda gutya na gutya. Hakaba hageze Yosef Niyonzima, hakaba hageze yo Haruna Niyonzima, abo bose ko tubazi muri karakteri zabo zisanzwe z'ubuzima busanzwe. Urahambira ku yo dressing room ya Rayon Sports bagiye kuyubaka ahubwo ko igiye kunanirana. Nta kunanirana. Doraho niyicariye se ngahangaha. Ntabwo abakinnyi bose mu ikipe wagira abakinnyi ngo b'intama. Abakinnyi ngo baritoza. Ariko nanone abimitse. Jewe icyambere mubwira Leonidas. Ntabwo Haruna Niyonzima Rayon Sports yazanye ari umukinnyi w'icyatwa udasanzwe uje guhindura uje no kubanza muri kagiye nkoresha n'iryo jambo. Ushaka no kutazabanzamo. Urabizi ko nanjye nadutaga nkavuga ni 50 ndi oya urambekeje sinigeze namagana Haruna w'imbeshyera naravuze ngo ntabwo nakwishima kubona abakinnyi batatu bakuru navuga Gacabarara Cedric na Haruna icyarimwe navuga ariko abaye umwe muri abo ngiye nka prefera Cedric ntibyaba ari sawa ariko na Haruna yaje Haruna Niyonzima akaba ari umukinnyi abamurusha uwo mupira si benshi avuye muri shampiyona ya Libya yakinaga shampiyona ya Libya irusha urwego y'u Rwanda tureke imyumvire yo kwanga ngo umukinnyi arashaje yego si igitangaza ntabwo aje guhindura Rayon Sports ngo niwe uje kwihesha igikombe ariko hari uruhare runini azagira na Fista ashobora gukina Papre yakina ni byiza nyine kugira ikipe nini none se ubundi kugira abakinnyi benshi ni bibi jyewe cyo mvuga ni kimwe si umukinnyi witwaye amafaranga ngo Rayon Sports yamutaye amafaranga yamuzaniye ubuntu amakuru mfite nta kintu n'umushahara mu bigaragara Haruna si umukinnyi ngo ugikeneye ngo installation iki aje gutera umupira nje ku giti cya sindamenya naba nkubeshye ku mushahara ariko ikibazo nuko ngo na Cedric bashobora kumwongeramo yewe n'uwo Chabarara hari byabyo sinabyishimira baje ari benshi ariko experience ya Haruna yugendaye nta kintu waye n'umukinnyi uri buze gufasha abandi ni yatabanzamo reka noneho nanjye ngira icyo nkwisabira ngaho babwire barekeraho batagira undi icyo turi kumwe wenda kuko yaje ntumbwire ngo Cedric aho nanjye ndatesha kuko yaje n'ubundi ntago turi bumuvuge ngo bigende kujya na gutya yagezemo ikipe ntabwo igiye gukina igikombe cy'isi cy'abavetera cyakuweho yagezemo ntawe uri bumukuremo ariko ntibarekeraho abaye umwe gutyo cyangwa babiri mbese cya gikombe cy'abavetera uzi ko hari uwaje azabaza ngo ariko se mu gikombe cy'abavetera Rayon Sports nigiye kukina aya kubera Haruna gusa se hari Chabarara nawe ngo araze nese yabibaye ikipe nawe bamunagemo nge nkavuga nti Rayon Sports niba koko nka wa muntu ni ubu ahasigaye ni baranforce attack kuko Mediane nge nubwo mwongeye mu Haruna Mediane nge nari nayemeye uko bari babigenje harimo benshi hari hakeneye kwishimira kujya kurukrita muri attack kuko niho tubona hari ibihanga kuruta gukomeza yego niyo Mediane abo bakinnyi nkuko bivuga umubare wawe ugira uhagije ariko igihe cyose utarazana bataka kandi aribo nyine n'ubundi bakenewe cyane kuko uyu munsi hari Charles Bar ukina ku icyenda burya nta nubwo ariryo yarime asa n'umuwinga asa n'uca ku ruhande akaba yatsinda aturutse mu mpande ukaba kuri karindwi ugifite bahaji badogagira buriya nubwo uvuze Haruna ntabwo kumucisha ku ruhande kuri ibaze nko kumucisha amahoro ariko wingi zisigaye zigoye cyane ukamutikura nko kuri stade amahoro ugaca ukamukira kuri wingi Haruna se ntiyawutera yampaye nka rero Haruna si ibyo izo za stade amahoro ntiyazikiniyeho akiri avuye mu barabo bagira amastade angana ati ni duto erega Haruna avuye hariya yakinaga ni duto ya kandi bakina avuye hari tawuni akina urumva hanyuma bafate karindwi bashakira umukinnyi ukomeye nk'ibyo byose bambwa ni twavugaga kuri apeli cumi na rimwe bayishakira umukinnyi w'umwaka kariwo bari babona Rayon Sports kuri cumi na rimwe kanga harya nubwo nawe ataranasinya n'umuwinga bashake n'umwataka wa nyawe aho ngaho nibamara kubona abo bakinnyi kandi bikagaragara ko ari beza none se Leonida ntitwavuga ko Rayon Sports isigaje umukinnyi umwe kuri atake kanga ntarasinya oya we tuvuge ko ahari uramubaze ni kesi yaba ahari ntabwo rero yaba ikeneye kongeramo rutahizamu wa wundi wa nyawe nimero icyenda nuko ari aho ubukene buri nyine ugomba kukireba yabakenera nahehe umwataka byivuze niwe uri kubona none se kuri karindwi abafurubaka barahari amazamu arahari
Ba fullback. Bari he? Borenga se na Serumogo kuri kabiri bahagije. Wabo kuri hanyuma 7-11. Ubwo aba winga ahubwo kuri haji. 7 subwo wazanye Prince Eranga Kanga ntabwo byaba ari sawa. Hanyuma 11. 11 bazajya bahengekanye. Reka turi mu mavugurura bagiye guhengeka se kandi igihe cyo kugura cyari gihari bahengekeye iki? Cyagiye. Oya kiracyahari. Keretse ahubwo niba hari ubukene. Ahubwo jya hanera impungenge ni muri yakse. Niba watangiye gushidikanya kuri arashidikanywa nyine. Omar Nying. Mwumva hakenewe undi. Ese reka mitima kabataratangira imyitozo. Emabre we. Biroroshye reka tuyitondeke. Kadimu ndi yaye. Ubwo se mwizamu ni yarigezemo. Nge na cyangwa se pasi. Umwe muri ndi kuri iki. Kabiri Omborenga. Gatatu Ganijoro. Cyangwa Hakimu. Bugingo Hakimu niwe wabanzamo. Mediane ya Mitima na Emabre ubwo mu gihe Omar yaba atameze neza. Ntameze neza. Oya wibivuga ntabwo arakina match cyangwa umutoza. Turoshe hawe bavuze ko idatorosha neza. Reka umutoza utyaye abanza hagere. Wagiye kuri gatandatu. Gatandatu ukahakubita Rishari cyangwa se Majariwa. Sefu tuko mushyira. Ntabwo ni sefu. Bakina ari babiri. Yena bakinisha ari babiri. Sefu na Rishari. Cyangwa n'uwo. Majariwa asimbura. Oya Majariwa wasimbura. Oya agenda mu baraho ya wiva mu kandi ari gukora tize. Aha Rukundo. Nibyo munani. Munani cyangwa se ku icumi. Muhire akina icumi. Ubwo wibuke ko wakizemo babiri. Nge muhire Kevin namunaga. Muhire akina icumi. Rukundo Abdulayman na Sefu na Rishari muri Midiani batatu. Keva agakina icumi. Njyewe namunaga ku ruhande ariko. Keve se? Muhire Keve. Kuko umubare wawe uri bube benshi. Aba mediateri batatu. Urundi ubwo Muhire Keva mushije ku ruhande wahita urundi ruhande urucishaho mu gihe Prince Ekanga yaba yasize kuri atake ugakinira undi mukinnyi inyuma ariwo wamwata ufite kuri benchi Haruna ukagiraho basera umugo bose baba bicaye ukagiraho nde ko bagushiranye naba Charles Bale n'abakinnyi abakanamugire roshe n'aba master. Oya, si mubara cyane nawe ni wa dressing room. Haracyaburamo abakinnyi Faustin. Haracyaburamo. Yabonetse yemera 9 mwiza byaba nibibe nka byabintu byo kugura benshi badada. Yere kubwo no muri defense ndese muri axe watunga abakinnyi batatu gusa. Kuko ntawo baratwereka wa mbere. Akeneye undi. Kuri gorira uko bazaba bameze. Ariko naho hari cyarimo akantu k'icyuho. Akeneye undi rwose muri central defense. Gatatu na kabiri bafite babiri abazamu babiri hagati ni benshi. Sabose wenda ushobora gukenera abandi bawinga basimbura batarira guha haji era makuru akavuga ko Cedric ngo uyu munsi ashobora gusinya. Cedric Hamisi none se urumva ya kipe yaba batagiye kwigira ikigo cye harya ni none nse ko nawe wavuze uti kuri aperi n'ubundi ushaka gusakuza ntibihinduke nanjye se ubwo niba byemejwe se ndahindure siko mbyifuza ntabwo nivuza ko bo baba ariko nimba nakundi hari umuntu ariko nziye kuzakuzanira hakari kokereza niwe uziyamaganira none se ni ikigo harya ni hebo baka ibigo nk'ibyo ngibyo ibigo bimubigira gute Rwanda bitaraza ibigo bigira gute bibakurikirana ibigo bibahanda. Oya na katurebe uko biza ariko nanone rero nidasugatekereza kandi kantu ugatekereza kandi kantu Serion Sport ifite ubushobozi bwo kongera kugura undi mu winga wo hanze kuko kuba mu Rwanda tubona nta wundi mukinnyi wo mu Rwanda rero yagura nko mu winga amafaranga yashize arahari amafaranga yashize abakinnyi bo barahari ahubwo amafaranga oya hano mu Rwanda hari umu winga uhari oya mu Rwanda ntawe nta n'umwata kuhari ntawe rero nabo basaza nyine niba Cedric nase nta bakinnyi bahari ku isoko bashizeho amuntu w'amafaranga biba ari ibindi icyo cyo turakebikeretse bibaye ibyo abasibo barakinira ubuntu ubwo kwasanga umwe canke umushahara w'ibihumbi 300 by'amadolari cyangwa 4 arona ngo ni make ari nk'igihumbi ngo ntikigera ngo ntikigera rwose haruna wamufata akagenda ariko nyine icyo wavuze nicyo cya dressing room babaye benshi urumva benshi zaba yicayeho nka Cedric kaba yicayeho Haruna nabo bamajari wa mugihe wabicaje se haba ari mu misango kamva fundo yes kago babaje gusaba babaje rwaje gusaba umugeni
na chabara na njura mubazi ariko harimo nabana naze petit score na hari kana mugere roje na hari fisto segundo gani na hari oya bireka bakinyi bato nabo barahari hanze nsubirire mariko wende nande babari kuri bench bench uryare yobwa abantu bazabayiriho azaba hariho haruna ashora no kubanza mureka ibyo nibyo turi gupanga none se umutoza naza akamwemera kimwe nimwe ikomeze hakaba hariho amise Cedric ushaka gusinya arange na chabarara waba uri mu kibuga ariko hariho nabana ni misango ikipira yemeye misango se eritse ikipira balansa umugeni turabakinyi bakuru n'abakinyi babana ubundi umukinyi umva kuri bench nuzeje kongera imbaraga ubwo ndabyumva na Fimbo Jini yabiraho ha bakajya basama kugira ngo bigire ibisabisho umugeni aya byo simbyemera ikipe rero ni uko ikipe iba ugomba kubalansa aba bakinyi bazagufasha igihe uhura n'amakipe akomeye abari benshi wa muntu ari menshi se gute barusha batotse muzi wasumbirijwe imyitozo wenda bamaze nk'amezi kumwe n'igice badahembwa aba nibo batangira kurikokereza hakiri kare aya morire kevese uko aruma bandi Cedric afite amafaranga ntabwo akennye ibyo bikorwa n'abakinnyi batisevingi bo jewe ntabwo nabifuzaga ari benshi bakuru ariko bake bake experience nk'uko kwangu Haruna yinjiyemo ntabwo byaba ari bibi Haruna yaje yababaye benshi nabwo ntibisa neza ariko byose bizavana n'umutoza ashaka gukinisha abana cyangwa abakuru rega azakinisha ushoboye ibi by'imyaka ageze nyibikonta uri hone imyaka no abakinnyi rero imyaka ni imibare imyaka kandi tubona abakinnyi bakuru bari gukina dore hano ikintu ariko yababaye benshi biba bibi dore none wakazamo ikindi kibazo abo bose abo bakinnyi bose buri wese ngo abafite uburyo cyangwa yateguyemo umukino ye yateguye umukino ku giti cye se ngo yateguye umukino mwanareba naba agategurana mugenzi we cyabarara akavuga ati nta wundi ugomba gutsinda igiteguye nta kinazima byose ni kibaye kimwe ku busa se cyari ribi aho mbasha hari igihe bakikwishyura cyangwa bakagutsinda iki yabwo yababyizeye ko ari kimwe ku busa oya ategura kimwe ki ategura ibyo by'ubusa byo kujya kurinda izamu ibyo ntibimure apfa kugishyiramo ibyo ntibimureba ibyo kujya kurinda izamu icyapfa kukibona ubwo umunyezamu nawe narinda irye sibyo byiza se Rayon Sport igifite yaba ari inyi hanyuma se ariko iyi reza bikomere unita sinzi impamvu utari kuyibona niba Rukundo Pape itumwemera nk'umukinnyi ukavuga uti byibuza season itaha arabafite ibitego byiwe bitandatu nibyo biki nk'umunani umunani aje mu ikipe ikomeye umunani akaba bifite cyane uwo cabara rukamuzana akagutsindira ibitego 12 reka ibya Rukundo bita bigenda oya byorere ahaha nta kibazo Cedric ukaba umufite nawe agatsinda umunani Cedric ni umukinnyi mwiza ntitujye kuvuga rega ari ibintu twibeza ngo umukinnyi arashaje rero niza tureke iyo mvuga umukinnyi arashaje Cedric ntarusha aba bafisto ariko nawe urumva bimeze nk'ibya Rampte nawe ntaheruka gukira cyo kirebe fitness nawe waheruka gukina ryari hashize umwaka cyangwa ngo n'umwaka n'igice biba ari byinshi rero ntugire ngo umukinnyi icyo umaze kugiye umwaka ushize yarakinaga na ekipe nasionale yarayikiniye umwaka ushize inama 23 na match yakiniye abarundi turi muri kanga turi muri mu kwa 24 2023 mu mpera zako ntabwo yakinaga sibwo ahubwo se Lyon Sport yashatse kujya imu negosia amaze umwaka uri naze mwaka aciyemo igihe n'igihe wa muntu ariko umupira arawuzi icyo tukemera ngo yari awuzi rwose ni garanti abazohera bita ziripendo yari imu nazo umupira ntahujya nabawogera baje badakina kuri Ruvumbu nawe waje nta fitness ariko yajya awufata ukabona arawufite yewe akaba yatera niyo kufurika ajyamo ariko ubu nibyangaha azakina nyine abatoya azakina ba Cedric bo hari igihe biba bisaba n'izo mbaraga ko azikoresha mu mikinire ye atari kuko Ruvumbu we ni akandare wagira ngo arihariye iyo kufura ari buyiterere kure igemo ariko gerewe ni dasi cyo nifuza yo ni dasi ikipe ya Rayon ije ku isoko ishaka undi mwataka turi kumwe n'umuwinga wanyawe pe nge n'umuwinga wiyica amafaranga vuya ni kwari cyo kinyuranyo nge nicyo mvuga Rayon Sport ni yanda yande abiza hariya ngo bitwa ngo iki abantu bayo
baba special team bere kuyibeshya beshya bongere bikora bitabira byahese bongere bikora mitana bibwira batanazi bashaka nk'ibi byo kwifotoza nk'ibyo kwifotoza bagende bashaka kumwataka uwa amafaranga ariko tibaramukura he rero uyu mwata kufita amafaranga wamubona angahe 70 babikura hese ah 70 sport ya mubonana mubonye mubonye ubwo rero nibyo burya umukinyi nk'uyu buje kubwira ngo ntarekiritoma nkwaka nawe kumwizera biragoye hari n'igihe nabwo uvuga ngo ngazadufasha kuri matches zikomeye ahubwo matches zikomeye akaba ari bwo ari wutegurwa ahubwo uwo muntu kubwira ngo nje gukorera ubuntu uyu muntu w'ubuntu umuntu w'ubuntu aba ari ubuntu nyine cyangwa wa macya bari wa cyangwa umuntu kubwira ngo ngiye ngo ni volontaire ngo ntuzamenye uwo muntu aba ari mubi rero nagatera nzamba ariko ne Lyon Sport abazamo nako kantu nyine kamafaranga ameze no kubivuga ngo muwinga n'uyu munsi uwo yazanye umuzinyisha biracyagoranye uyu munsi rero ngo nese aruna ko wamusinyishe n'undi niba musinyisha ngo bari kanze ngo bumvise abantu bavuga ngo ngo biteye impungenge kuba vite yaramwirukanye ngo bagenza makeye aramubwira ngo abanze gerageze nawe arakababwira ati nibishoboka kandi ngo amafaranga ngo bari uziko ngo yari yavuze ko ngo mbere gukora imyitozo ni amakuru ni agatoroshika nyenyeretsa ngo 5000 ngo nibyo yasabaga mbere yo kujya mu myitozo nka Rokiri Thomas 5000 by'idolari akaba ari bimumuhaye hanyuma bakamucekinga bagakora ibindi byose awe yafite yarangiza bakamuhana yandi bamushima bakanegosa bakazamuhanda ariko ntacyo byari kwabitwaye kuwa gatanu ni kenshi Je nayamukubita. Namukubita bitanu ariko se usanze ari umuswa. None se tanu rega nayo na arimo akana. So wambwe nkubwira ngo kumutoza ngo Robert inyo ngubongereho bibiri ukambwe uti bibiri sugira ngo ni make. None bitanu uri kuvuga bayatanga gutyo. Oya narwenda se abandi ko bari ko yaba gutyo. Oje baba naba ntarukituma bari kuba. Rani mishare. Ubwo rero warasaba kuwa gatanu. Lyon Sport imukubite bitanu aje tize akore nizo za medical test bashaka banza ninyweremo sha yumve ni kwiki bimwaje byo mu Rwanda biba binamize ah haze kwa numva uwo mwanzu rukomeye kuvuga ngo ufate risk umuhayo mafaranga aze abe nka ifunga ifaso bimunanire mumi abantu niba mushime cyangwa haze n'umutoza mushya ake byo byose iri gukora na mutoza nabyo ni burye nibyo kibaze ngo no mutoza je niyo mpamvu nta na byinshi byo kwivugaho kuko nda ndega nkubwiza ukuri nk'ubureyo yabaye yatangaje umutoza nizi transfer abantu bazakira mu buryo bose bakavuga bati umutoza azashima cyane ashima ariko n'uwo mutoza nturamenya ninde hari ni urumva nicyo kintu turi kuvuga twebwe cyo gukritika cyo kongera abami wagira ngo Lyon Sport ni imisango barimo nabasa ni abakintu bakoze cyane kabya nabana arahari urumva n'umwe waje ige umutoza yaza akavuga ati ibi bintu muri gukora ndabyanze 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 akabishyigikira yikundira abakinnyi cyangwa akabishyigikira nabyo birashoboka niyo mpamvu rero tuvuga tuti Lyon Sport mbere na mbere cyo wakabaye wihutisha mbere yo kuzana no kugwiza aba bantu wakabaye ushyiraho umutoza akamenyekana akagufasha gukwintegra abakinnyi batandukanye ugenda ugura cyane Ina ushobora kukubwira ngo dore aho dukeneye kuranforosa mu buryo bugaragara. Wenda ushobora gusanga hari abakuri karindwi bameze neza, abandi bameze neza, bikaba ngombwa ko hari abakinnyi mutagura bitewe n'uko umutoza yabwiye ati abasi ngombwa mwibagura ahubwo mugura abahangaha. Aha nibyo. Hanyuma si bya Robertinho wa kandagiye avuga ngo iki kuko muri ibyo byo gushaka umutoza baravuga bati arahabwa amahirwe yo kuba yaza rwose ibiganiro byarabaye twanagiye tubigarukaho ko ari umwe mu bo baganirije ariko ntibahuze ku mafaranga ubikiriho ni ikirero ni dasi kiriho amakuru ariho nuko ngo uko byagenda kose kuwa gatandatu azaba ari Kigali rebu uyu mukino uyu nguyu Robertinho nawe ngo kimwe mu byo banegosiye akababwira ati mwampaye kuwa gatandatu kuwa gatandatu nka sari ibihumbi bitandatu by'idolari ndetse yarageze ngo kuwa gatandatu aribwo bazamuha amafaranga muri iki gihe umuntu asigaye aciririkanya niba ari bitatu atanu abana ndaguha kuwa gatatu saa tanu ati mume bitandatu Lyon Sport se yo iga
subiza iki Rayon Sport irasa n'ibyemera muri uko gukiririkanya irasa n'ibyemera bitandatu ntabwo ariko nayo ngaje niba Zerifani yarahabwaga bitanu Robertinho muzi yarabaye hano mu Rwanda akajya hanze y'u Rwanda Vipers Tanzania kandi wasaga wabonaga ko akora kabisa ubwo rero it's a matter of time kuba Robertinho ariko n'abareyo benshi nabonye bifuza Robertinho aho kuzana umushya wazana uwo mwigeze kubanaho ikindi burya Robertinho ngarumvikana Robertinho ashobora kuganira bya bindi amakipe hani wacha kunda batoza baganirizwa cyangwa se wenda hakaba hakadena anakuvuga ati kwere kwirwa duhamba dikanya reka turi tuwacane kuzana undi utazi imico yahangaha nkabo ba Zerifani uzakarwana n'abakinyi bagashwana n'ubuyobozi agakorugana nabwo oya Robertinho yaramaze kumenya n'ubutiriganya bw'inaha burya ngo nizo gahunda zo kwambwose zo gushaka intsinzi mu buryo bwose aba oya zikushaka intsinzi mu buryo buvunanye makoni ibikoresho byose ukabifite bya birwanisho wavuze byose ukabikoraho Robertinho burya ngo ni umuhanga cyane nawe aravuga ati birwanisho byose ewa ni intwaro gakondo nizahe aravuga ati iza kizungu zifatanye n'iza gakondo turebe ku intsinzi yawe dushaka intsinzi oya kuza n'umuntu uzi byanze bikunze biratandukanye n'uko waza n'umuntu utazi Leso nigiye amaze muri Robertinho naga ari umutoza bavuga ko atagiriyemo ibihe byiza kuryo umure yatamushaka ariko cyarije bari bagiye kumwirukana habura gatoya neza bagiye kugaha sinzi uwo munyarwanda bari bagiye kugaha bagiye kwirukana Robertinho umunyarwanda arizigiza ngo reka njye kureba umunyamategeko wanjye umunyamategeko se ngo yango mbere yo kasinya umunyamategeko yego eh no